Kera habayeho umwami n'umwamikazi, bakaba bagwa neza cyane, ibyo bigatuma bakundwa cyane muri rubanda. Bari bamaze igihe kirekire barabuze urubyaro, haciyeho igihe umwamikazi aza gusama. Yabaye inkuru nziza cyane imusozi, abaturage bose barabyishimira. Igihe kigeze, umwamikazi arabyara, abyara umwana w'umukobwa, bamwita Uwera. Uwera amaze kuba umwangavu, ababyeyi be bamutozaga gukora imirimo yose yo mu rugo, akajyana n'abaja kuvoma, bavayo bakajya gutashya, bataha akabafasha n'indi mirimo y'ibwami. Nubwo yari igikomangoma, ababyeyi be bamutozaga kuba umukobwa w'umutima kandi ukunda abantu cyane. Ibyo bigatuma Uwera muri rubanda bamwiyumvamo cyane. Ndetse umwami n'umwamikazi bafataga igihe bagasangira n'abaturage babo. Ibyo nabyo bigatuma abaturage babakunda cyane ndetse bakabiyumvamo. Uwera amaze kuba inkumi, nyina yaje kurwara cyane araremba, umwami agerageza kumuvuza hose ariko biranga, hashize igihe umwamikazi arapfa. Uwera asigarana na se bonyine. Hashize igihe umwamikazi apfuye, umwami aza kujyana n'abagaragu be guhiga, ubwo bari bahigutse bari mu nzira batashye, bahura n'umugore mwiza cyane witwa Mugabe. Ngo uwo mugore yari mwiza cyane ku buryo umugabo wamurebaga atabashaga kumukuraho ijisho. Gusa akaba yari umupfumu, akaba n'umurozi karundura, ndetse ngo niyo mpamvu yari afite ubwiza bukurura benshi. Ubwo umwami yamubonaga, yabwiye abagaragu bati: "Uyu mugore ni mwiza cyane, nta wundi akwiye uretse umwami." Arangije ahamagara abahetsi, baraza baheka Mugabe bamujyana ibwami. Mugabe yari umupfumu cyane ndetse ari umurozi ufite imbaraga zidasanzwe. Yari afite ikirori cyavugaga. Icyo kirori yagihagararagamo akireba, yarangiza akakibaza ati: "Yewe kirori kiri ku rukuta, ninde mugore mwiza urusha abandi uburanga?" Maze cya kirori kikamusubiza kiti: "Niwo mugore mwiza urusha abandi uburanga nyagasani." Mugabe yakoraga uko ashoboye kose ngo abe ariwe mugore urusha abandi uburanga, kubera ko yizeraga ko ubwiza bwe buzamugeza ku cyo azaba yifuza cyose. Nuko Mugabe bamugejeje ibwami, umwami aramurongora, ubukwe burataha. Mugabe akimara kuba umwamikazi, yahise aroga umwami, maze ikintu cyose ategetse umwami akagikora atabanje gutekereza. Ikintu cya mbere yategetse umwami, yabwiye umwami gufata bamwe mu bari abahinzi akabagira abasirikare. Arangije areba abayobozi b'ibwami bakomeye, ba bandi b'inkundwa akaza ku mwami, arangije ategeka umwami kubirukana, maze umwami nawe abikora atabanje gutekereza. Bigeze aho ngaho, Mugabe amera nk'aho ari uyoboye ubwami bwose. Abaturage ndetse n'abandi bayobozi b'ibwami batangira kubona ko umwami yabaye inganzwa. Abagerageje kumubwira, umwami akabirukana, abandi akabanyaga, abaziza kwanga ingoma ye. Bigeze aho, abaturage ndetse n'abandi bayobozi b'ibwami babaho mu bwoba, ntacyo bashobora kubwira umwami kubera ko batinyaga ibishobora kubabaho. Nuko umunsi umwe umwami arabyuka, afata abagaragu be bajya guhiga. Bamaze kugenda, bategereza ko umwami n'abagaragu bazahiguka, baraheba. Burinda bwira umwami adatashye. Iminsi irashira, maze bamwe mu bayobozi b'ibwami babonye ko umwami n'abagaragu be batagarutse, bohereza abandi bagaragu ngo bajye kubashaka. Baragenda barabashakisha, ariko barababura, iminsi irashira, bageze aho ngaho barataha, bataha amaramasa. Nuko amakuru akwira imusozi hose ko umwami yaburiye irengero. Abaturage barababara cyane kubwo kubura umwami wabo bakundaga cyane. Bikimara kwemezwa ko umwami yaburiwe irengero, wa mwamikazi mushya Mugabe ahita yima ingoma, aba ari we uyobora igihugu. Ariko abaturage benshi ndetse n'abayobozi ntabwo byabashimishije, cyane cyane ko umwami yari asize umukobwa w'inkumi ari we Uwera kandi wari ushoboye kuyobora. Ariko bose batinye kuvuga kubera ko batinyaga uwo mwamikazi, ndetse benshi banga kuvuga ku bw'ubuzima bwabo ko batinyaga ko yabagirira nabi. Wa mwamikazi Mugabe amaze kwiyegurira ingoma, yafashe wa mwana Uwera amugira umuja. Ariko Uwera amaze gukura, yaragiraga umukobwa mwiza cyane kandi w'umutima, akagira ubuntu cyane. Nubwo yari umuja, abaturage bakomeje kumukunda cyane ndetse no kumwubaha. Umunsi umwe wa mwamikazi Mugabe ajya muri cya kirori cye nk'ibisanzwe, arangije arakibaza ati: "Yewe kirori kiri ku rukuta, ninde mugore mwiza urusha abandi uburanga?" Cya kirori kiramusubiza kiti: "Ni Uwera nyagasani." Umwamikazi yumvise ayo magambo arababara cyane, kumva ko hari undi muntu usigaye umurusha ubwiza. Arangije yigira inama yo kwikiza Uwera. Arangije ahamagara umwe mu bagaragu be b'inkundwakazi witwaga Kamari. Aramubwira ati: "Ndashaka ko ujyana Uwera mu ishyamba, maze wamugezayo ukamwica. Kandi niba utabasha kumwica, umbwire nshaka undi ubinkorera, kandi nawe nturi burare." Kamari ati: "Ndabikora uko mubintegetse, nyagasani." Bukeye umwamikazi ahamagaza Uwera, amugeze imbere aramubwira ati: "Ugiye kujyana Kamari mu ishyamba, maze mujye kuncira umuti, dore niwe nizeye mwana wanjye." Uwera atangazwa no kumva bwa mbere mugabo amubwira ni neza, akamwita umwana we. Arumirwa, nuko arikiriza. Maze we na Kamari bafata inzira berekeza iyo mu ishyamba. Bageze mu ishyamba rwagati, Kamari akura inkota mu rwubati agira ngo ayitere Uwera, maze barebana mu maso, yibuka ineza ya se, abura imbaraga zibikora. Arangije aramubwira ati: "Ntabwo nabona imbaraga zikwica, ariko nicyo umwamikazi yantumye. Rero ndagusabye, iruka cyane ushake iyo ujya, kandi uramenye ntusubire ibwami, kuko umwamikazi namenya ko uri muzima arakwica nanjye atansize." Nuko Uwera ararorongotana, yiruka mu ishyamba atazi iyo agana. Maze wa mugaragu w'ibwami Kamari asubira ibwami, abwira umwamikazi ko yishe Uwera. Maze Uwera nawe uko yakirutse, yaragiye agera ahantu hari urugo, arangije arasuhuza, ariko abura uwamwikiriza. Maze asunika umuryango, yumva ntago ukinze, arangije arinjira. Ageze mu kirambi abona hari ibiryo bihateretse, kubera ukuntu yari ashonje cyane arabirya. Amaze kurya arakomeza mu mbere, asanga hari uburiri burindwi, maze aryama kuri bumwe, kubera ukuntu yari arushye ahita asinzira. Urwo rugo rwabagamo abagabo barindwi bagufi, bari bagufi ugereranyije n'abandi bantu basanzwe. Abo bagabo bari batuye kure cyane y'ibwami, ndetse na kure y'abandi baturage, kubera ko abaturage ntabwo babafataga nk'abandi bantu, bamwe barabatinyaga bakumva ko atari abantu. Abo bagabo bagufi bari batunzwe no gucukura amabuye bakayagurisha muri rubanda, maze bakabona ibibatunga. Ba bagabo bagufi cyane uko ari barindwi batashye bavuye gucukura amabuye, baraza bageze ku rugo rwabo basanga rurarangaye. Binjira mu nzu yabo, bageze mu kirambi basanga ibiryo bari basize bari kurarira nta bihari. Baratangara cyane kuko nta wundi muntu wajyaga ugera mu nzu yabo, cyane ko bari batuye bonyine. Barangije baribwira bati: "Ahari inyamaswa zinjiye zirabirya." Bagiye mu mbere ngo bajye kuryama, basanga hari umukobwa uryamye ku buriri bwabo. Babanza kugira ubwoba bwinshi, ariko umwe muri bo arikomeza, arangije aramwegera, abona ni umukobwa mwiza cyane utagira uko asa. Aratangara, arangije ahamagara bagenzi be, arababwira ati: "Nimuze murebe." Bose baraza bitegereje Uwera, batangarira ubwiza bwe, maze baramukangura, bamubaza uko byamugendekeye n'uko yageze mu nzu yabo. Maze Uwera abatekereza uko yari igikomangoma, n'uko se ari we mwami yazimiye, abatekereza n'uko umwamikazi yamufashe nabi, kugeza n'ubwo yagerageje kumwica agatabarwa n'umugaragu, kandi akaba adafite n'aho kwerekeza. Maze aba bagabo bagufi bamugirira impuhwe cyane, baramubwira bati: "Dore tubaha twenyine, kandi urabona ko dufite inzu nini. Niba ntacyo bigutwaye wakwigumira aha maze tukibanira." Uwera arabyishimira cyane, maze abisamira hejuru, nuko batangira kubana batyo. Ba bagabo bagufi cyane bakabyuka mu gitondo bakajya gucukura amabuye, maze Uwera nawe agasigara mu rugo yita ku byo mu rugo. Maze bataha bagasanga Uwera yabatekeye, maze akabagaburira, bamara kurya akabataramira, Uwera akabasakuriza, akabacira, akanabaririmbira. Maze aba bagabo bagufi cyane baragenda bakunda Uwera cyane, bishimira no kubana nawe. Haciyeho igihe, umwamikazi amaze kubona ko ubwami yabwigaruriye, kubera ko bene bwo bose aba yarabamaze, arangije ajya imbere ya cya kirori cye, arangije arakibaza ati: "Yewe kirori kiri ku rukuta, nde mugore mwiza urusha abandi uburanga?" Maze cya kirori kiramusubiza kiti: "Ni Uwera, nyagasani." Maze umwamikazi arababara cyane kumenya ko Uwera akiri muzima, no kumenya ko wa mugaragu we yamubeshye atigeze yica Uwera. Maze umwamikazi ahamagaza wa mugaragu we Kamari n'abandi bagaragu batanu, arangije arababwira ati: "Mwa bagaragu mwe, nimufate Kamari mumuzirike, nimurangiza mumushyire imbere, agende abereka aho yashyize Uwera. Nimumubona mumwice, kandi na Kamari nawe mumwice kubwo kubeshya umwamikazi. Kandi kugira ngo menye ko mwabishe, munzaniye imitwe yabo nk'ikimenyetso." Nuko wa bagaragu Bazirika Kamari bamushyira imbere, berekeza iyo mu ishyamba. Baragenda, bageze mu ishyamba rwagati, Kamari arabacika, baramushaka baramubura, bagerageza no gushaka Uwera, nawe baramubura, bataha amaramasa. Maze bageze ibwami, babwiye umwamikazi uko byagenze, umwamikazi arababara cyane, arangije bose arabatsemba, arangije yohereza abandi. Nabo baragenda, barashakisha, nabo baraheba, bataha ntacyo bagezeho. Nabo bageze ibwami, babibwiye umwamikazi, nabwo ararakara cyane, bamwe arabafunga, abandi arabatsemba. Nuko umwamikazi abonye ko yabuze Uwera burundu, arangije yigira inama yo kumushika akoresheje amarozi. Agerageza kumushika, ariko nabyo biba iby'ubusa. Umwamikazi abonye akananiwe, yigira inama yo gushaka undi murozi mukuru cyane umurusha imbaraga ngo amufashe gushika Uwera. Hakaba hari umupfumu wari ukomeye cyane witwaga Binego bya Kajumba. Maze umwamikazi ajya kwa Binego bya Kajumba, agezeyo amubwira ikimugenza. Maze Binego bya Kajumba afata icunga araritongera, arihereza umwamikazi, amuha n'inkoni, arangije aramubwira ati: uzajye mu ishyamba rya Kanzenze, ukiryinjiramo uzatunge iyi nkoni imbere yawe, izakwereka inzira, maze uzayikomeze, urugo rwa mbere uzageraho uzagenda usuhuze, uzakirwa n'uyu mukobwa Uwera. Maze nimumara kuramukanya, uzakora uko ushoboye maze arye kuri iri cunga. Nariryaho azasinzira iteka, azakangurwa n'urukundo rw'ukuri gusa. Maze Binego bya Kajumba abwira umwamikazi ati: uramenye umenye neza ko uyu mukobwa Uwera adafite umukunzi umukunda by'ukuri, kubera ko niba hari umunsi azamugwamo azahita akanguka, maze ibyo twakoze byose bibe imfabusa. Maze umwamikazi araseka cyane, abwira Binego bya Kajumba ati: abaye amufite ntakabaye muzi. Uyu Uwera ubona ni umuja, kandi yahoranaga n'abaja, ntaho yigeze ahurira n'abasore. Nuko umupfumu amuhereza imiti, maze umwamikazi arataha. Bukeye bwaho umwamikazi ararindira burira, bumaze kwira akora uko umupfumu yamubwiye, aragenda ageze mu ishyamba atunga ya nkoni imbere ye, maze abona akayira agakomezamo, ageze imbere abona urugo arwinjiramo arasuhuza, maze Uwera araza aramwakira, ariko umwamikazi aba yihinduranyije cyane ku buryo Uwera atari kumumenya. Maze umwamikazi abwira Uwera ati: narindi ku rugendo, none nashonje cyane nafunguzaga. Maze Uwera nazamuheze yinjiza umwamikazi mu nzu aramugaburira. Umwamikazi amaze kurya atashye abwira Uwera ati: mwana wanjye, ukuntu wamfashije ntabwo nabona icyo nkwitura. Maze akora mu ruhago yari afite, akoramo rya cunga umupfumu yamuhaye, arangije arihereza Uwera, aramubwira ati: mwana wanjye, iki nicyo cyonyine nabona nakwitura. Maze Uwera n'icyubahiro cyinshi yakira rya cunga, maze araritonora, ariyeho ahita yikubita hasi arasinzira. Maze wa mwamikazi nawe ava aho ngaho vuba. Hashize akanya gato, ba bagabo bagufi cyane barataha bavuye gucukura amabuye. Bageze iwabo mu rugo basanga inzira arangaye, ubwabo burabataha. Binjiye mu nzu basanga Uwera arambaraye hasi. Bamukozeho bumva ntagahumeka, maze bamenya ko Uwera yapfuye. Barangije baramuterura, bamushyira mu kirago, bamujyana mu ishyamba ahantu hari utwatsi twiza, barahamuryamisha. Barangije baragenda baca indabo nziza cyane, barazimuzengurutsa, barangije baricara baramuririra. Mu gihe bari kurira, wa mugaragu w'umwami Kamari, ubwo yari kwiruka mu ishyamba acika abagaragu b'umwami, ahingukira aho abagabo bagufi cyane bari kurira, baririra Uwera wapfuye. Ahageze yegera abo bagabo agira ngo arebe uko byagenze, ashaka no kureba umukobwa mwiza cyane uryamye hasi. Amwitegereje asanga ni igikomangoma Uwera. Kamari n'agahinda kenshi apfukama hasi, atangira kurira cyane kubera ko yakundaga Uwera cyane, ariko yaranze kubimubwira kubera ko ari igikomangoma. Arangije aramwegera ngo amuhobere bwa nyuma maze amusezereho. Kamari amuhobeye, Uwera ahita akanguka kubera ko yari ahobewe n'umuntu umukunda by'ukuri. Maze Uwera akimara gukanguka, umwamikazi Mugabe imbaraga zose yari afite zirahagarara, maze aho yafungiye umwami n'abagaragu be baratahuka bagaruka ibwami, ndetse umwami arongera yima ingoma. Maze inkuru ikwiye umusozi ko umwami yagarutse. Maze Uwera aho yari ari amenya se ko yatahutse, kandi ko yongeye akima ingoma akaba umwami. Maze Uwera na Kamari Na ba bagabo bagufi bafata inzira bajya ibwami. Bageze ibwami, Uwera ashimira se w'abagabo bagufi cyane ukuntu bamufashije bakamubera ababyeyi ubwo umwamikazi yari yamwirukanye. Maze umwami arabashimira cyane, arabagororera, anabatuza hafi y'abandi bantu, ntibongera kujya gutura mu ishyamba bonyine. Maze Uwera na Kamari umwami arabashyingiranya, nabo baratunga baratunganirwa. Maze umwamikazi umwami aramunyaga, arangije aranamufunga. Si njye wahera, hahera umugani.